Ukeneye guhanura kandi Buretse ni sawa umukobwa. Uzi ko umuntu ugiye kongera undi? Oya, tuza. Reka nkubwire, hagarara hano nkuhitiremo kubera ko ni nanjye wakuzanye, yego. Nyine wenda ko wambaye. Rekura, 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 hagarara hano nkuhitiremo. Nawe rero. Kubwira nawe n'ibyo umwuka wambwiye, kubera ko rero umwana wakomeje kwigomeka ku babyeyi be nta joro azigera abona. Aha rero twahawe n'umwuka. Oya, ntabwo wamatwa. Abakobwa, mumbwire, amwumve ibiciro kuri ndamukwishyurira. Hagarara aha rero, hagarara. Ntabwo turi abantu wowe watubera. Reka tukeneye angahe? Hano, hano muri Romani. Oya, uretse Imana tubwira ngo nugira akavuyo mu bikorwa ntabwo Imana izakumviriza ingano. Oh, ni ukuri, tega amatwi mwana wanjye. Noneho reka twumve icyo ugiye kutubwira kuri ko Uwiteka yateguye. Oh, haleluya! Mwana w'Imana igiye kugukorera. Nimara kubona rero icyo Umwuka yakubwiye, ukabona neza ko ibintu bimeze neza, uyu mwana ahubwo noneho umva inshingano z'umubyeyi wawe wakubyaye. Nuko numara kumva inshingano z'umubyeyi wakubyaye, uzaba wumviye n'Uwiteka. Reba hano, kubera ko uyu mukobwa ameze neza, uyu mukobwa yasizwe amavuta. Ariko wamwumviye? Uyu mukobwa ameze neza. Hano ariko wumvira papa wawe. Mubwire. Wamwumviye ukamubwira. Mubwire, mubwire. Mwegere, mwegere neza. Wakumviye? Nuko Uwiteka yambwiye ko uyu mukobwa ari uwawe. None umva uko umwuka ubwiye noneho, kubera ko rumbota nafashe imihanda ngenda, nyamara kugenda cyane Imana yarambwiye ngo izaba umukobwa ushimishije. Uretse uyu mukobwa Rupata niwe yamuhaye. Ni ukuri, ni ukuri. Turaje tukwereka ibyo Imana igiye gukora, kuko Imana irobanura. Ndeba, ariko ndeba, urumva? Nuko oya, nuko Imana avuga ngo rero mujye munyurwa n'ibyo Uwiteka, kubera ko Rupata rero yampaye uyu mukobwa mwiza cyane. Mwana wanjye, noneho ngiye kukongeza undi mwana wa kabiri. Imana yambwiye ngo aba bana bose irabaguhaye, genda utunganirwe maze unyurwe neza kandi uzumve icyo Imana ikubwiye n'abakwishyura. Ubundi iki kintu kingana Ni ukuvuga ngo Reka nkubwire, wanyemereye Uwo ni umwana wanjye. Wanyemereye ko uzampa icyo ushaka. Kubera ko nagwara narakubwiye ngo icyo nishaka kandi icyo Dore nguyu. Niba ukeneye rero kumva ko utabikeneye ibyo nguhaye, aho nawe ugerageza. Amafaranga ufite, wazanye amafaranga, wazanye amafaranga, ngaho mwishyure 80. Niba unabyemera umbwire mwishyurire aba bana, niba bagukwiriye, nibo bageze mu cyiciro cyawe. Akira Uwiteka ibyo aguhaye. Ariko wabanza utaza witwaza. Mwakire neza kandi ubwo wishimye. Reba, reba aka kantu gasa n'agasa nk'ikiga mu Uyu mwana ntabwo ari mwiza, ntabwo Ibisuko ari ibisuko by'100,000. Manza witegereze uyu mwana, reba ubusitani afite. Ntabwo ndeba. Mwana wanjye, Imana yagutoreye. Reka nkubwire, yewe wundi wambwiye yuko ugomba kubireka ukagira. Nuko rero nuko Imana ikomeza kubatera gusatira uyu mwana w'umukobwa. Oh, Nawe yamuvuye. Ni ukuri. Ako dadi n'ibyo unkoze. Jyamo neza. Dadi n'ibyo unkoze. Jya mu gitsina cya Rupata. Dadi n'ibyo unkoze. Yewe. Yego, yego. Urabona ko Byose bimeze fresh. Reka tunamujyane. Barantwaye.